muraho neza. Nifuje nkuko nabibemereye kubereka uyu mushinga wanjye ugamije guteza imbere ibihingwa bidasanzwe bimenyerewe hano mu gihugu n'ibirimo biracika nk'izi za coeur de boeuf. Iyi rero ikaba ari coeur de boeuf ibanguriye. Imaze igihe cy'imyaka itatu ariko murabona ko zitangiye kuzana imbuto. Iyi ni effet ya greffage. Kuko iyo habayeho iyi grafting mu bisanzwe ku bimera harimo kugira resistance ku ndwara no kwera vuba kugira ngo biba byigaragaza ubundi za coeur de boeuf cyangwa se cherimorie cyangwa se cherimoya bakoresha icyongereza ntabwo ubundi zereraga imyaka itatu ariko kubera iri bangurira kugira ngo murabone icyo byatanga nkuko nabibabwiye kugira ngo igihingwa ugishyire hanze wemeze yuko gifite adaptation hari kriteri bigenderaho kuba umaze kubona uko kera ukareba umusaruro kiguha test yacyo na adaptation n'inshuro kigenda kera ngira ngo nkimura yibone ni dragon ni gihingwa gishya hano mu gihugu ingemwe zacyo murabona ko natangiye kuzitegura ariko ubu ntago nazi habantu ntago zirubahiriza ibisabwa kugira ngo zishyirwe hanze simba nshaka ikintu naho umuntu nyuma adaptation ntimere neza byinshi soko murabona iyi ni imizabibu imizabibu adaptation yayo ipfa kugerageza ubundimo kugenda nyikorera amakuru azuma kugira ngo tuzabashe kubona imizabibu yiadapta muri iyi tropical conditional ibasha kugira test nziza nyuma yuko yagiye igeragezwa nagiye ngerageza umvaga ibasha kwera ariko kumva test yayo irimo akantu kameze nk'umushari sinigeze rero inyishyira ku isoko nzayishyira ku isoko ariko ku razuma yayo yabaye tari ndetse n'izi dragon ariko za coeur de boeuf zo ziri ku isoko murakoze Ingenia Ally.